Yewe we, ubaye iki? Habaye iki? Ese none wabihashye? Yewe, nava muri VUP. None se none natekereje umutamahiye? Data we! Reba, n'umwana yabwiriwe. Nta kintu wakagombye gukora, nta kintu wakagombye Wowe gukora. ukeneye kurya. Ntabona n'ibijumba. Cyangwa ukwirirwa umwe gusa inzoga, warangiza ugatanga ushaka ibiryo. Yewe data, ibi ntabwo bigomba kumvikana, ntabwo bigomba kumvikana. Ese Ugomba gusubira iwanyu. Umva, twashaka ko ubuyobozi, ariko ndi gusubira cyangwa iwacu utankeneye. Data we, ibi ntibibaho, ibi ntibibaho, ibi ntibibaho. Ubwo nawe uzi ngo uri umugabo, umugabo wo kujya kwirirwa anywa inzoga agasinda, yarangiza agatanga akeneye ibiryo. Wirirwe mu rugo, wirirwe mu rugo, mu rugo, ntahire aho ngaho. Udahera hose, none wari nandi buteka ibyo nkwiye, wabimayiye. Urambonera? Njye ntabwo Urambonera? Njye ntabwo uzaza uraza uvuye kunywa warangiza ngo Ikaramu yashize. Bembere, urabona umuntu Wahaye umwana amakayi. Nta n'ibijumba. Abandi bana bo ku baturanyi babaha amakayi. Oya, ibi ntibiba, ibi ntibibaho, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Yarangiza ngo azaza Mbabarira, umwana mbabarira. aramenya ubwenge utatagira Oya, amakayi. s'il vous plaît, s'il vous plaît. Yamenya Ibyo ubwenge ate ntibibaho. nta makayi afite? Umugore w'amakayi yajya ku ishuri yiga nk'abandi bana. Uzi imbere, ujyana urwo rusafuriya mu nzu, kandi ntukazongere kuza umbaza ibiryo utabihaye. Enda rujyane, enda rujyane. Iyijyane wowe se, uyikuye mu nzu ni yayizanye. Enda jyane mu nzu. Jyana iyo safuriya mu nzu, ariko ntabwo uri kumva amatwi ugira. Enda jyane isafuriya mu nzu. Jyana iyo safuriya mu nzu, ariko cyangwa umbwe mfate n'ibyanjye nigende. Umugabo wundi utagomba guhahira umugore bunini, mugabo ki? Nkora iki, nkora iki, ruya ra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  hananana, kajya kuri akarori, kajya kuri akarori, kajya kuri akarori, mvugane nawe. Karori se ko yihera abana b'ibikoresho, nkawe udaherekera, utashoboye no guhereza abana ibikoresho Ndaje nkwereke. by'ishuri. Ndaje nkwereke, ndaje nkwereke, ndaje. Ariko ngaho genda ugiye. Yiriwe yemwe, yemwe! Yego. Ndabakeneye. Yego, turi. Bite? Eh, ni byiza. Karori ariyo? Hariyo. Mubwire ko mukeneye byihutirwa umugore atabara umuhungu wa Menana atarapfa. Eh. Muraho ba boss? Murakomeye? Yego. Mumeze mute? Ni sawa. Yewe, nari mpfuye. Wari upfuye? Ariko ubwo nkubonye sinyipfuye. Ntabwo wapfa mpari. Nagira ngo nguze udufaranga rwose. Ubu ngubu umerewe, nagize ikibazo cyihutirwa cyane. Eh, ukeneye amafaranga se? Eh, ngize ikibazo cyihutirwa cyane, nguze udufaranga. Ejo bundi ndahembwa VUP, ndaza kuyaguha. Ukeneye nkangahe se? Gira 5 aho ngaho. 5? Eh, gira 5 aho ngaho, ayo ngayo zago ntahembwe VUP. Harya muri VUP muhembwa angahe? Muri VUP duhembwa 5500. Ubwo se ubwo uzaba umaze ukwezi uko wajya mu guhembwera ukwezi, icyumweru cyamba ni igihe kingana iki? Ni ibyumweru 2. Ibyumweru 2. Okay. Chérie. Karame mugamwi. Aho mu kabati haba harimo amafaranga se? Ubu ndebere ko harimo amafaranga. Yego, ariho. None se kubona amafaranga yose ntayafite cash, nsanzemo aya ngaya, ariko nayo ntabwo ari make cyane. Andi ndaza kuyaguha kuri phone. Yewe, murakoze cyane. Hari ikibazo? Murakoze, ubwo gahunda ni porogaramu. Gahunda ni gahunda. Eh, sometime. Yewe, murakoze. Nta kibazo, kandi mugire umunsi mwiza. Yego. Sawa sawa. Eh, sawa. Sawa. Chérie, ndabona rero umwana wacu agenda, umwana wacu ndi kubona afite ubwenge bwinshi kandi arihagije. Ubu no vacances yari amaze hano mu rugo, turaza kureba ukuntu twabigenza tumuherekeze asubire ku ishuri. Ibyo byo ni ibyo, reka umwana wacu tumwitaho. Ubona se ahwanye na bariya kuri bariya baturanyi bacu? Nabonye ko uriya mugabo hajya ngo bamwita nde? Ewe, sinkeneye no kumenya izina rye, ko bafata abana babo nabi pe. Uriya mugabo njya mbona. Igituma njye mbashe no kumufasha, mbonye nyine nta birenze birimo. Ndavuga n'undi yayampa atayampa, nta kibazo kirimo. Oya chéri, gufashanya byo ni byiza pe, gusa uriya mwana wacu tumwitaho bishoboka. Harya buno akeneye ibiki n'ibiki? Nibihe bintu akeneye? Yari yambwiye nyine ngo akeneye ngo igitabo ngo 200,000, gusa nyine nayamurebeye nayamuhaye nyine, ubwo dusigaje kumuherekeza akajya ku ishuri. Nta bindi bintu akeneye se? Ibindi nayo nabimuhaye. Wari wabimuhaye? Okay. Nta kibazo. Jojo, waje ko tugukeneye? Uriya mwana wacu afite ubwenge bwinshi. Ubona ko ari n'umwana wo mu bakire. Mama, naje. Mwana wanjye, umeze ute se? Meze neza. Papa, waramutse ute? Aramutse, Jojo. Aramutse neza, ntaribi. Amakuru? Ni meza. Witeguye kugenda se? Ndabyiteguye. Nese mwana, nta kindi kintu wumva ukeneye ku ishuri? Nyine bari badutumye indi nifomo. Ariko mu kigo nyine bari bambwiye amafaranga ntiyishanira mu ntoki, dukeneye ibihumbi isaba 150,000 na cya gitabo nizera yuko wakivuze. Sinari naguhaye amafaranga se kukigura? Yego, byose hamwe nyine biratwara amafaranga 350,000. Okay. Okay. Nta kibazo. None se waza kureba harya waza kureba directrice wanyu, ufite nka nimero ye? Kandi ndimo kubabwira ko yambwiye ngo ndajana mu ntoki. Urajyana cash? Yego. Okay, ntari turajyana ku muhanda, turebe ko twabigenza. Nese Jojo? Karame mama. Byagendaga ku ishuri no mu buzima busanzwe? Urebye byagendaga, none nenda no kurira kuyobora mu gihugu cy'Ubuholandi, ninjye ugiye kuyoboramo Icyongereza, kubera ko ninjye muhanga uhambaye cyane kurusha n'abakivuga n'abakivukiyemo Umwana cyane. wacu agiye kutugeza Nawe kuri icyo byinshi. uzakenera mu buzima bwawe cyose, nzabasha kugiguha, nta kibazo. Nta kibazo papa. Ntacyo bitwaye? Ntacyo. Ubu ariko twagenda? Twagenda, ntaribi. Chéri, twagenda? Twagenda tukamujyana ku ishuri tukamuherekeza. Nibagiwe kujya gufunga, kanze mfunge. Sigaye wigirwa no gufunga se? Bari kutumara noneho. Ihute. Ndabona bemeye. Jojo, ugomba kwiga neza rero, ukagira amasomo meza, ariko ukirinda ibintu by'agakungukuntu. Umwana wacu rwose, uri umwana mwiza, uri umukobwa mwiza, wige ugeze kuri byinshi, sibyo? Utabashije kugeraho njye nashoboye, wenda wowe wabasha kugera. Jojo, ndagukunda cyane, mama wawe ndagukunda cyane. Yego. Ubushatse ubu ngubu ndakeka wakomeza ukagenda, umushoferi agutegereje hariya. Yego nyine, ariko mwitega no gushaka amafaranga y'itike y'indege. Indege? Amafaranga yo ni ngombwa mwana. Nta Si ko kibazo. nta kintu uzatuburana. Ndabizi mama, mumpa buri kimwe nyine, nanjye ndabizi. Byose umva, icyo uzakina cyose njye na papa wawe turiho ku bwawe, sibyo? Yego. Ubu noneho rero wagenda ku ishuri, ndabona umushoferi wawe agutegereje, sibyo? Yego. Kandi uzi kugira amasomo meza. Yego, namwe musigaye mumeze neza. Turagukunda. Nanjye ndabakunda, gukunda papa, mama, ndagukunda. Mama, bye. Bye. Amasomo meza. Yego. Neze chéri, hano mu bimeze bite? Gusa nta kigenda. Nta kigenda? Ngo pe. Ubukene buri kunuma. Umva, ubukene bumeze nabi, bwuriye uburiri. Bwatewe n'iki? Gusa si wowe byose biturukaho. Umwana se ariga? Yiga se, yakwiga nta makayi? Yewe, Sifi we, ngwino hano. Sifi we, ugeze he wiga? Kubanza kunkorera amakaye, ubundi uzi ngo ngeze. Ubuye kangahe? Kuba 40. Uwa 40? Mu banyeshuri bangahe? Mba 40. Tata we, ubwo byatewe n'iki? Ese hari amakaye ugeze umugurira? Eh eh. Amuguriye amakaye, yakuguriye amakaye se fi? Oya. Ese ko mperuka uyamusaba ntayo yaguhaye? Yewe, nushaka urivemo, nushaka urivemo ujye kuragira inka z'amata. Oya, reka nkubaze, amafaranga yo muri VIP byagenze gute? Ko mperuka uja gukora uzumbaza ibiryo, byagenze gute? Ntabwo mwari mwahembwa? Wasanga imbeba zo mu rugo zaraye nayabuze. Wayaburiye he none? Ntumbaze. Se Ntumbaze. Warayabuze. Ii, ndabyumva ko wayabuze. None se nizere ko akarori wabishyuye? Uzi ko naho nibagiwe? Ngo wibagiwe kwishyura? Nibagiwe pe. Ahibaza umugabo ku mani, ubu ngubu mfite agahinda gakomeye. Nimba ari urugo nashatse, nimba naherekeje abandi gushaka, byaranyobeye. Yoko yowe, ubu ngize nte? Mana we, cyakoze ni uko na gusa ubu ni muri uyu mudugudu nta bayobozi babamo, ntabo. Marisi yabaye ngese, yabaye ngese, yabaye nge. None amafaranga nyine muri VIP wayishyize? Ntumbaze, ntumbaze, ntumbaze. Mperuka mu icupa rimwe, ntumbaze ngo ngo yagiye. Okay, njye ntabwo nabyumva. Ubu ndagiye kajya gushaka gitifu maze nkurege ibintu byose ujya unkorera muri uru rugo. Sawa, ndagiye ngiye, bye, ndagiye kajya kumushaka. Ntumubwire ko aribyo wanywereye. Uyu mbona ni ndera yo. Mama Sefi, bimeze bite? Yesu we, uraho cyane? Komera, komera. Umva, nkubonye nagushakaga. Eh, wanshakira iki se kandi? Umva, urugo rwarananiye. Si Byagenze urushako gute se? nashatse, nimba ari umugabo nashatse, nimba ari ingirwa mugabo. Ntabwo ari wowe uherutse gushaka ejo bundi? Ii. None ndimo nkingira Wowe hari. ii, nashatse None se mfite byagenze n'inda gute? nkuru. Ubu mfite umwana mukuru rero. None se byagenze gute? Urushako byagenze gute? Umwana, umugabo wanjye akora muri VUP, agenda amafaranga yose agahembwa akayanywa, aragenda nimba akajya kuguza mu baturanyi, amafaranga yose akayayinywera. Abaturanyi ejo bundi niho baherutse kuza kutwishyuza. None se yarahembwe ntiyishyura? Yarahembwe ntiyishyura. Arambwira ngo amafaranga yayataye, kandi bambwira ko yirirwa mu kabari. None se ariko nararebye no muri système ejo bundi, nibwo nari ndi kureba muri système, mbona nta nubwo mwatanze mituweli. Byagenze gute? Yesu we, kandi yarambwiye ko yayitanze. Umva, kandi ndi kukubwira, narebye muri système nsanga Yesu we, rero nta nubwo yatanze rero mituweli. ni ikirego umva, ni nk'Imana imbwiye ngo nkubone. Eh, bivuze ko ari njye waruje kureba. Nari njye kukureba ku biro ndebe ko nkubona. Okay. Ah, n'ubundi ahantu nari ngiye ntabwo biri necessary cyane. Bo reka tujyane noneho tujye kureba umugabo. Se yaba ari mu rugo? Ii, musize mu rugo yicaye yumiwe, yabuze n'uducayi two kujya kunywera menza, noneho yashomye. Okay, noneho reka tugende, tugende mbanze muganirize, mubaze n'impamvu utatanze mituweli. Okay, nta kibazo, reka tugende mu rugo, inzira Okay, ni tugende. nyabagendwa. Tugende, tugende, yihute kabisa. Ariko iwawe naho hasigaye ari kure. Ewe, byihorere, noneho nsigaye ntuye Noneho mu biturage bitanaba. Ndi kubona no mu misozi wagira ngo sinzi. Iwawe hasigaye ari kure cyane pe. Ewe, Twagendeye. iwawe mana ni mu misozi. Ni karibu iwanyu. Ni karibu. Eh, sawa sawa. Reka nzane agatebe mwicare, banyakubahwa. Okay, nta kibazo, nta kibazo, simbuka. Okay, mwicare. Sawa, murakoze. Sifiwe. Karame. Sifiwe. Karame. Papa wari he? Ari mu nzu. Genda umubwire ko bamushaka, tebuka. Mwiriwe. Mukomere, mukomere. Muri abayobozi? Bite, bite? Mbonye mwatugendereye. Eh, twari tubagendereye. Eh, mukomere cyane. Eh, mukomere, mukomere. Yewe, izuba ryacanye. Eh, ndi kubona rwose. Ubu n'agacupa kazamutse, ubu ntiwareba. Ariko wowe utekereza inzoga gusa. Ayiwe, none se madamu, ugira ngo ntekereze iki? Yahora nanyobeye. Hanyuma rero, mu minsi ishize mperuka kureba muri système nsanga ntiwatanze mituweli. Ni muri ubwo buryo rero nari nyuze aha ngaha. Gusa nubwo nari mpuye n'umugore wawe, ariko ni muri ubwo buryo nari nyuze aha ngaha, nabateka nze mbanze urebe, mubaze impamvu utatanze mituweli. Ajya niwe mwaka madamu azatanga mituweli. Ntabwo wambwiye ngo urayitanze. Ayiwe, byanciyeho, byanciyeho. Ni amafaranga se wayashyize? Eh eh eh. Ntabwo wambwiye ko watanze mituweli. We yewe. Wambwiye ko Sinzi watanze ukuntu mituweli. byagenze. Rero gitifu, njye yambwiye ko yatanze mituweli, ahubwo nakubwira aho yayitangiye. Ye giti. Ni umwaka mushasha n'ubu barawutangiye. Ntabyo wari uzi se? Ayiwe, naribagiwe. Naribagiwe. Ko noneho ra, ibyo ni ibiki? Nagogwa nagogwa. Bo, ariko madamu wawe sinzi hari ibintu numvise ambwira. Yego. Sinzi harya madamu bimeze bite? Njye reka nkubwire, umugabo nashatse, nimba ari urugo nashatse, nimba ari gatumwa, nanjye ntabwo mbizi. Umugabo ajya gukora muri VUP, bamuhaye akazi muri VUP, akajya gukora ngo ahembwa mirongo nimba ari 5400, ariko ntiwambaza n'igiceri cy'100, kandi uzi neza ko ejo bundi ko bahembwa mwahembwe. 25,000. Niko yambwiye ngo ni 5500, nimba ari ageze akambeshya, kubera nanjye uzi ko ndi umunyacyaro, rero ntabwo mbizi, ariko wamumbariza iyo yashira. Nese muze, ayo mafaranga aba yagiye? Kose gitifu, ntundenganye, ntundenganye, ntundenganye pe, simbizi. Ko ajya ataha yasinze. Ibintu byose wasanga hari ibyaruriye, niba ari imbeba ziyajya, niba bigenda bite. Ahubwo gitifu, ngira inama, ngira inama, ngira inama pe. Abandi bagiye bari kuva mu mashuri bari gutsindwa, abandi bana Ngarebe. bize nyuma yo bararangije. Mfasha rwose, mfasha gitifu, mfasha, ngira inama ndebe ko nakwisubira. Bo rero ukuntu ibintu bimeze, bo ntabwo tugiye muri byinshi. Bo genda ukubite inzu ibipfunsi, sibyo? Nurangiza ushaka amafaranga angahe, ubwo ni 9000, mwishyuye mituweli y'uyu mwaka. Ubwo nurangiza, hari umushinga nyine waje, mpita wumpatana, naje kuhapatana. Rero ndavuga ati n'ubundi nkeneye abakozi. Ariko numara gukora ibyo ngibyo, nkabona rwose uri kugenda ukazana amafaranga ugahereza umugore agateka, ubwo icyo gihe nawe hari abakozi bangahe nari nkeneye, ubwo nawe nzakugira umwe muri abo ngabo. Ubundi nawe utangire guhembwa amafaranga atubutse, kuko ndabona ibintu bihari muri iyi minsi ntabwo sinzi ukuntu bimeze buriya. Kugira ngo bigende neza gitifu, madanjye gusaba ikintu kimwe: ujya kuyamfatira uyambike. Oh, Ako kantu byangiza. rwose. None hasigaye turebe ko twatera imbere. Ese Wumva ko urabyemeye? uvuze ijambo ry'abagabo Ingo. rwose. Ingo mugabo Sibyo, mwiza. madame? Ingo pe.